Reka mbacire umugani, mbabambuze umugabo, nawe uzava imahanga bazasange sakindi ari ubukombe. Ntacu uzajana. Ajyana imbwa mu isoko. N'umukobwa witwa Dunduri nakunze. Akabizu. Niba ari ibi byawe rero wakongera. Mujinga. Saki. Ikibazo gikomeye cyane iriho mu ndimi none. Oya, reka nkubwire. Ngambwira guteze yombi. Ubu ntituri kugendana, wamike no gutekereza akanya none ngere mu rugo nsanga imiti munsi y'uburiri. Ego chéri, ehe. Oya. Oya, kinze nkubwire, umva icya mbere cyose ibuka ukuntu waje warwaye, uri kubyumva? Nanjye nk'umutima w'urugo ndagira njya gushaka ibintu Uzabaze byo reka nkubwire. kugukiza. Kinze nkubwire, uracyata ku mugongo. Oya, ibyo bireke, shandika agakingirizo, nturebe ngo nuko ndi umusaza ukaba ukiri inkumi. Nta munsi n'umwe ntarwaye umugongo. Umugore wanjye wa mbere ko atashyiraga imiti munsi y'uburiri? None Najya se kumvura umugongo. Kinze nkubwire impamvu atabikoraga, niyo mpamvu nawe ugiye kukuwokamo ubu sinjya kuvuye umugongo ni njye wakosheje. Oya, reka twumvikane. None mve hanze bari kumpiga, ngere no mu rugo nsanga imiti munsi y'uburiri. Sakindi ndi mu mazi abira ngewe. Sakindi ndi mu kukuvura mazi abira. Kandi warakize. Narakize, nakize nte? Warakize. Wabyirwa n'iki kandi imiti yabanyijije? Impamvu ngomba rero. kubwirwa ni uko ari imiti zanjye zagukijije. Umva mugore. Nuko kuva uwo munsi utongeye gutaka umugongo, ubwo si n'igihe utarabona ko ufite Umva ikibazo cy'umugongo. twumvikane, nyamara iwanjye hari ikibazo mugore, nubwo utanyuma njye nk'umugabo ushishoza kandi ureba ibintu byose, iwanjye hari ikibazo. Ikihese? Iwanjye hari ikibazo. Njye nta kindi kibazo nzi. N'umugore Icya wanjye wa mbere ntiyigeze amvuza imiti. Ndi kugera mu rugo abana ngo babwiriwe baburaye. Sakindi ndi umukene wo kugira ngo abana batarya. Abana bawe ni ukubiryana imikumba, abana banywa amata mu gitondo, saa tatu akafata ikijumba na voka, nimugoroba akarya ibirayi n'ibishyimbo, ko uri kubona ko twejeje. Ibiryo bya saa sita, ikijumba na voka, wowe wabiguha byagutunga? Utu tubuye dutondetse guca guca hari inyuma se ya kiriya gishyimbo harimo. Kose umuntu ushaka kugira ngo umuntu azikubite hasi. Ariko dore se ku hano wagira ngo hahozemo imbago bazikuyemo. Ariko dore hano barahafatanya cyangwa- havuyemo guca, haturutse kuri buye guca, hakazamuka hariya kuri ziriya hene, hakazatambika guca guca n'indi miro. Nje ndakubwira Oya, n'indi miro. Tugende tugende. N'indi miro naga nimba uyanguze nje mpigurire. Ariko reba tugana nyakuguza se none imishinga natangiye. Uyanguze Umushinga natangiye mpigurire. ndawuhagarika? Oya. Oya, tugende tugende. Ndo. Tugende. Reba. Ntambagiza turebe. Haturutse hagura Aho niho mu mbago. Iyi aha ni iyo mbago nyine, aho ndi kugenda nyura, iyi niyo mbago uri kuyibona. Ukagenda. Chérie. Yes. Meze neza. Okay. Meze ute? Meze neza. Sha, dore navaga no hirya kabisa. Ariko ndatomboye kuba nakubonye. Wari unkumbuye? Ari ngukumbuye pe. Meze neza. Meze neza. Sa ntiyanje nta n'igifunze. Ifunze. Oya hewa nayipfuye. Kuri umugore nkaba ndi kugabura, ndi kuguhahira. Iyo mpashye ibirayi bijya he? Iyo mpashye umuceri ujya he? Iyo mpashye inyama zijya he? Ku buryo abana barya ibijumba na None se chéri, kinze nkubwire, abana umuceri gwabarambiye, Mwize ukuri. kawunga yabarambiye. Mwize Abana ukuri, bari njye ubu kwifuza narambiwe. ikijumba na voka, ngo nibyo bintu ngo bari kugenda bareba ku mafilime na hehe na hehe. Umuceri uheruka- None nzabaha ibyo badashaka? Umuceri ntiguri mu nzu, ntibanza ko nguteka. Ntibashaka umuceri, ntibashaka wunga, ntibashaka ubugari, bashaka ikijumba na voka. Ndaje. None abana bashaka ikijumba na voka, abana bashaka ikijumba na voka. Nibyo ngo bashaka. Barashyiramo izindi. Bana nibyo bashaka pe. Chéri, ndagakinduka niba ndi kukubesha. Dutahe tuve mu None si mbabarira umbwire. Dutahe Ariko tuve mu unanteye nzira. n'ubwoba, serious. Tutahita tuve mu nzira, ko ibyawe Njyewe ndabyigaho, ibyawe ndabyigaho, tutahita tuve mu nzira. Kubyigaho gusa, ushaka igitabo kinini. Ngenda ndashaka ibyatuma umugabo wanjye agira amahoro mu mubiri, ngo urabyigaho. Aho dutahe ntabwo nshaka kugutongana mu muhanda. Nanjye sindajana nawe warakaye gutya. Ariko reka nkubwire, none tujye tuvuga ibintu. Umva Veronica, manze wumve, uri umuntu mukuru. Nimba uri kubona yuko mbaye umwanzi wanjye, wagiye kukuvuza umugongo, nijye wari ubabaye. Oya, ngayihangane. Ubu se njye wari urwaye, ninjye udafite ikibazo none? Nahura nimba ari ibintu uri gukeka cyo, genda wenyine usanga abana bawe ndi gufata nabi. Ngayihangane basi, mbabarira, ariko mbona arakaye ibintu byose nibaze. None nzikore ibibazo by'urugo, nikore n'ibibazo byawe. Basi nibura iyo uba wawuvanyemo nawe ukajya kuwushyiramo, ukambwira uti hari umuti nazanye, ngiye kuwushyira munsi y'amatora uvura umugongo. Nyine Ibyo kubivuga se byari binaniye? Niba hari ibintu uri kunkeka, ngaho je iwawe usanga abo bana bawe ndi gufata nabi. Ariko urambabaje. Nyine ihangane, nanjye buriya kubisohora. Wihangane, njye mvuze umugabo kubera kubona ahantu hababaye ukahangara ukanyeka. Warambwiye. Kandi umutima w'urugo. Ikosa wakoze ni uko utambwiye. Nimba hari indwara mu buzima yawe umuhangayikisha, ni umugabo ukunze aho wari kukugeza. None se njyewe usanze hari ibintu nakoze utabizi mu rugo, kuki manza kubikubwira ibintu byose? Ariko umugore nuravuga akagera n'aho areka. Aho tugiye? Indondogozi isi. Ntacyo ngaho, ntacyo, tugenda. Dore uraza uca, ukaza uca. Urakomeje hariya inyuma. Ariko wavuga ko hari indimiro nimba Inyuma ya ziriya hene, ko biri kose, ariko ndi kubona ibipimo birimo tu. Utagira uca. Ukazamuka hariya. Uzi ko ushaka wacamo n'ibibanza bibiri. Oya, birashoboka ko umuntu ashobora kunyuzamo hano na hariya ugahita Ye ukata. ye, kuva no ku muhanda hamwe waje urahahinga, ahandi ukahubaka. Oya, buriya nshobora gufata guhera kuri uriya muyenzi, haza guca bagatera urukamba, iki gice nkacubakamo hano, umuntu yashaka ibindi bintu. Umuntu ashobora kuhorora za ngurube zanjye. Uzi ko kuhatambagira ahubwo umuntu yatambagiza drone, ugira uti. Komeza ugende, komeza. Naho Ugende hose. turebe aho nahabonye, zamuka. Ukagenda, dore n'aha niho uri kuhabona, ukaza uca. None se ubwibasi? Ye. Ndakumva, uko biri kose imbago nazibonye. Uburasa ukuzamuka hariya ku muyenzi, ugakata na hariya kuri biriya biseke. Ngwino hano twumvikane. Niba mbese uwo muntu wawe ntabwo yagira, umva nkubwire, mu wanyonje umuntu wawe ntabwo yagabanya. Oya, nizi. Miliyoni 5. Miliyoni 5. Nizi ni nka. Barene narengana narengana. Oya, kandi 5 zose. Ni 5, ukampemba. Usibye ko wenda amahirwe, wenda umuntu ashobora gusanza ntarakurikira. Uyu waso. Umuntu ashobora kubonaho wenda amabuye, ko wenda se rwibasira koko. Nizi. Kubita miliyoni 4, nzaguha mu 300. Ni nka mbese wayanguza nkayigurira. Oya, mubwire miliyoni 4, nje nzaguha Ni 300. 5, ni 5, nizi izi 5 kandi nawe reba ubu sinari ubuguzi. Ntacyo, tugende. Ni ubuguzi, ni Tugende. ubuguzi. Turebe ndebe. Ariko si uyu munsi ko ari uwa mbere wa bonane, buriya ra kuri banki barampa amafaranga. Bahagutange, wayaka n'abandi. Oya, hari miliyoni mbaye mfite. Y'ifatabuguzi. Hari miliyoni mfite y'ifatabuguzi. Tugiye kureba umushuti wawe, mbe nyimwemereye, mbandikire ko nzayaba kuwa mbere, ko niho banki ziba zifunguye. Mbese ntuzi ko turi mu minsi mikuru? Ndabyumva. Nta kibazo, sawa, ntaco. Ariko nawe urasengera kuri komisiyo ndaba nguhaye, urasengera. Zirabanjutse, zirabanjutse. Ntacyo. Zirabanjutse we. Ahantu ni heza pe. Ngawe hari uturuka gutya. Ni ku muhanda tere ni nziza. Ni heza sawa. Tugende mbirangiza bataza no kuhantanga. Yanafungutse na wayifunga wayimfungira se sheri ifungira ziniyo wayifunguye yayifungira nawe umeze neza ariko naga nta Yohana nindi kumva nubwo wenda duhuye ariko nindi kumva nshaka kuzagushimira kunshimira mu bijanye n'iki kubera ko nyine wankunze kandi nanjye nari mbishaka. Uzi gukunda umuntu ukora ibintu byizana. Ibintu byizana ariko hari igihe bigutungura umuntu nkanje kugira ngo uhure nanjye uvuge ngo urankunda. Numvishe nishimye cyane. Ubwo rero ndi kumva nshaka kugushimira. Nta kibazo kandi urakoze gushimira. Ahubwo se uzi ko umuntu wagiye akundana n'umuntu ariko wenda hakaba hari ibyo yumva atemera. Ubwo ugasanga bibaye nk'imbogamizi mu rukundo. Mbese ubwo urashaka kugira ngo nkubwire icyo ntakunda? Aha, Yesu ati wabimenye. Ntabwo nkunda umusore untendeka, ntabwo nkunda umusore urambesha. Gutendeka. Gutendeka, gutondeka. Gutendeka, ushobora kuba ufite n'abandi mukundana hanze hirya no hino ntazi. Gutendeka abakobwa. Oya. Ntabwo ntendekaga. Ntabwo natendeka. Uzi impamvu? Nakubonye ngushaka si? Kandi kiragiye urabivuze. Numva abantu bose bari bandi mu mutima reba umwe. Numva neza bose baruhurutse. Hasigayemo wewe. Ubwo rero nanje nahise numva ngukunze. Yewe data we, kumva ngo uratera nkumva ndishimye. Ibi bintu naraye mbirose pe. Nukuri. Mbo icambere harya ngo waka ni ikihe? Ntabwo umusore urambesha. Ntabwo mbeshaga. Ikindi. Ngiye kugutendeka byo. Ibyo byo ntabwo mbibagamo. Ikindi. Ntabwo nkunda gusomana. Gusomana. Tuzabitekereza ku nsoma. Gusoma iki igikosi? Ubuntu bw'ububizi nabwo. Ego man, burya nibyo basomanaga. Nyereka ukuntu basomanaga. Ntabwo mbikundaga. Cyo ntabwo nzi gusomana rero humura. Oya gusomana ntabwo mbizi. Oya byo ntabwo mbizi kireka nubinyigisha naho iwacu nakuze ibyo byo gusomana bitabagayo. Ntabwo nigize ngo ni mu gikosi. Urakomera ariko. Tugende nkurebera ako kamiliyoni kamwe. Simbuka neza utagushiza miliyoni data we. Dore hano nzashyira utuntu tw'udukaniro bahashyira ibintu bya bibeto, ibiborodire, beto, bashobora gucuruza hano irembo hari wenda tureba ariko imodoka nukujiraza ngo wenda guturuka hano metero 3 gira 6. Nukujira turukuriya imodoka ikagira ngo ibipimo birimo. Umva tugende ahubwo batahana ibipimo birimo. Tugende batahana ngo mwanya. Oya ariko ntacyo aho utahaguze hagukiye. Baranzambije. Nananiwe warizi wanini kure amanze nduhuke ndaba ndagiye kumusura no mu rugo baranzambije ko mu rugo ubu nta migambi nanjye nabigira nimerera nka mukuru wanjye bikenyeri nigendera baranzambije ngiye kubanza nshake Rizi wani mu mujyi ubundi Rizi wani nimara kumubona ninjye nawe dufite ibyo turivuganira ariko mu rugo ni ukubyuka bakamenaho inka ari byose ngo ndi ikirara ngiye kubibereka. Amatsiko yanjye azashira.